ese wari uzi ko umwana akiri mu nda ya nyina ashobora kumva amajwi, kugenda ndetse rimwe na rimwe akamwenyura? Ariko hari ikindi gitangaje kurushaho. Abahanga mu buvuzi bagaragaje ko umwana akiri mu nda ashobora kumva ijwi rya nyina, gukina n'intoki ze ndetse akagira ibihe byo gusinzira no kubyuka. Tekereza gusa, umuntu ataravuka ariko umutima umaze gutera, ubwonko bwe burimo gukora ndetse ashobora no kumva isi iri hanze. Ni ibitangaza bituma umuntu yibaza ikibazo gikomeye: ninde wateguye ubuzima butangaje? Uyu munsi tugiye kureba ibitangaza 10 umwana akora akiri mu nda. Bimwe mu byo bishobora kugutangaza cyane, ariko icyurushijeho gutangaza ni uko ibi bitwereka ubuhanga n'imbaraga by'Imana yaremye umuntu mu buryo budasanzwe. Komeza wumve, kuko igitangaza cya nyuma gishobora kugutangaza cyane kurusha ibindi byose. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, kanda subscribe kugira ngo utazacikwa n'izindi nyigisho nk'izi. Hari ibintu byinshi bitangaje ku isi, ariko rimwe na rimwe ibitangaza bikomeye cyane bibera ahantu tutabona n'amaso yacu. Mu nda y'umubyeyi hari ubuzima butangira mu buryo butangaje cyane. Mu byumweru bike gusa, agace gato cyane katagaragara neza gashobora guhinduka umuntu wuzuye, ufite umutima utera, ubwonko bukora, amaboko n'amaguru ndetse n'ubushobozi bwo kumva amajwi. Abahanga mu bumenyi bwiga imikurire y'umwana mu nda mu rwego ruzi nka embryology bagaragaje ko umwana akora ibintu byinshi bitangaje mbere y'uko avuka. Hari ibintu bimwe abantu benshi batigeze batekereza. Ese wari uzi ko umwana ashobora kumva amajwi akiri mu nda? Ese wari uzi ko ashobora kugenda no gukina mu nda, cyangwa se ko umutima utangira gutera hakiri kare cyane? Ubuzima bw'umwana butangira ryari? Kugira ngo dusobanukirwe ibitangaza bibera mu nda y'umubyeyi, ni ngombwa kubanza kumva aho ubuzima bw'umwana butangirira. Ubuzima bw'umwana butangira igihe intangangore, birumvikana ko ari intanga y'umugore, uhuye n'intanga y'umugabo. Ako kanya hahita habaho agace gato cyane kitwa zygote. Nubwo ako gace kaba ari gato cyane ku buryo katagaragara n'amaso asanzwe, kaba gafite amakuru yose azagena uko uwo mwana azamera. Nibwo hamenyekana ibara ry'amaso, ibara ry'uruhu, imiterere y'umubiri n'ibindi byinshi. Mu minsi mike cyane ako gace gatangira kwigabanyamo utundi duce twishi, tugahinduka urusoro rw'umwana. Nk'uko bigaragazwa n'ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cya Mayo Clinic, mu byumweru bya mbere by'inda nibwo hatangira kuba ku bice by'ingenzi by'umubiri w'umwana. Nibwo hatangira kuba ku bwonko, umutima, urutirigongo n'ibindi. Ibi byose biba mu buryo bwihishe kandi cyane ku buryo bishobora gutangaza umuntu wese ubyumvise. Igitangaza cya mbere, umutima utangira gutera hakiri kare cyane. Kimwe mu bintu bitangaza cyane ku mikurire y'umwana ni igihe umutima utangirira gutera. Abantu benshi batekereza ko umutima w'umuntu utangira gukora nyuma y'amezi menshi, ariko mu by'ukuri umutima utangira gutera hakiri kare cyane. Nk'uko bigaragazwa n'ubushakashatsi bwa Cleveland Clinic, umutima w'umwana utangira gutera mu byumweru bya mbere cyane by'inda. Mu byumweru nka 5 cyangwa 6 umutima w'umwana ushobora kuba utangiye gukora. Ibi ni igitangaza gikomeye cyane. Tekereza naho umwana utaraboneka neza ku ishusho ya ultrasound, ariko umutima we umaze gutangira gutera. Uwo mutima ukomeza gukura no gukomera uko indi igenda ikura. Igitangaza cya kabiri, umwana ashobora kugenda mu nda. Ababyeyi benshi batangira kumva umwana agenda mu nda hagati y'amezi 4 n'amezi 5, ariko abahanga mu buvuzi bavuga ko umwana atangira kugenda kare cyane mbere y'uko umubyeyi abimenya. Nk'uko bigaragazwa n'ubushakashatsi bwa American College of Obstetricians and Gynecologists, umwana ashobora gutangira kugenda mu byumweru bya mbere by'inda. Iyi bikorwa biba ari bito cyane ku buryo umubyeyi atabimenya, ariko ko umwana agenda akura, ibyo akora bigenda biba binini mu buryo bugaragara ku buryo umubyeyi atangira kubyumva neza. Iyo bibaye bwa mbere, ababyeyi benshi bavuga ko ari imwe mu mpamvu zibatera ibyishimo byinshi. Igitangaza cya gatatu, umwana ashobora kumva amajwi. Ikintu gitangaza ni uko umwana ashobora kumva amajwi akiri mu nda. Mu mezi ya nyuma y'inda, amatwi y'umwana amaze gukura ku buryo ashobora kumva amajwi aturuka hanze. Abahanga mu buvuzi bavuga ko umwana ashobora kumva ijwi ry'umubyeyi, amajwi y'abantu bavugana ndetse n'umuziki. Niyo mpamvu hari ababyeyi bamwe bavuga ko gukundisha umwana umuziki cyangwa kuvugana nawe akiri mu nda bishobora kumufasha kumenya ijwi ryabo. Ibi bigaragaza uburyo ubuzima bw'umwana butangira kare cyane mbere y'uko avuka. Igitangaza cya kane, umwana ashobora gusinzira no kubyuka. Ikintu gitangaza abantu benshi kandi bakaba gitekerezaho ni uko umwana akiri mu nda agira ibihasinzira n'ibindi bihaba ari maso. Nk'uko ubushakashatsi bw'abaganga mu mikurire y'umwana bubyerekana,
mu mezi ya nyuma y'indi umwana atangira kugira imikorere isa n'iy'umuntu wavutse. Hajya aba atuje cyane asa n'uri gusinzira, hashira akanya agatangira kugenda mu nda cyangwa agatera amaguru. Abaganga bavuga ko ibi ari ikimenyetso cy'uko ubwonko bw'umwana bugenda bukura kandi bugatangira kugenzura imikorere y'umubiri. Iyo umwana asinzira mu nda, umubiri we uratuza cyane. Iyo akangutse ashobora gutangira kugenda, gukina cyangwa guhindura umwanya yari arimo. Ibi bigaragaza ko nubwo umwana bataravuka, ubuzima bwe bwatangiye gukora mu buryo butangaje. Igitangaza cya gatanu, umwana ashobora kumwenyura. Nubwo abantu benshi batekereza ko umwana atangira kumwenyura nyuma yo kuvuka, abahanga mu buvuzi bagaragaje ko umwana ashobora gukora isura imeze nk'iyo kumwenyura akiri mu nda. Iyo hakoreshejwe ikoranabuhanga rya ultrasound igezweho, abaganga bashobora kubona umwana akora ibintu bitandukanye mu nda: kumwenyura, gukina n'intoki, gufungura umunwa. Ibi bigaragaza ko imikaya yo mu maso iba itangiye gukora mbere y'uko umwana avuka. Ni ikintu gitangaje cyane kuko cyerekana ko imikorere y'umubiri w'umwana itangira kare cyane kurusha uko abantu benshi babitekereza. Igitangaza cya gatandatu, umwana ashobora kurira. Ikindi kintu gitangaje cyane ni uko umwana ashobora gukora ibikorwa byo kurira akiri mu nda. Nubwo tutumva amajwi ye, ubushakashatsi bwagaragaje ko umwana ashobora gukora ibimenyetso byo kurira nko gufungura umunwa, kunyeganyeza iminwa, gukora isura isa n'iy'umwana uri kurira. Abahanga bavuga ko ibi bigaragaza ko imitsi n'imikaya bifasha mu kurira biba bitangiye gukora mbere y'uko umwana avuka. Ibi nabyo byerekana uburyo ubuzima bw'umwana butangira gukora mu buryo bwuzuye hakiri kare cyane. Igitangaza cya karindwi, umwana ashobora gusogongera ku byo nyina arya. Ikindi kintu gitangaje cyane ni uko umwana ashobora kumva uburyohe bw'ibyo umubyeyi arya. Iyo umubyeyi arya ibiribwa bitandukanye, uburyohe bwabyo bushobora kugera ku mazi ari mu nda y'umubyeyi umwana arimo. Iyo umwana amira ayo mazi, ashobora kumva uburyohe butandukanye. Niyo mpamvu ubushakashatsi bumwe bwerekana ko ibyo umubyeyi arya bishobora kugira uruhare mu byo umwana azakunda kurya amaze kuvuka. Ibi byerekana ko nubwo umwana bataravuka, aba atangiye kumenya isi iri hanze mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Igitangaza cya munani, umwana ashobora gukina n'intoki ze. Mu mezi ya nyuma y'inda, umwana ashobora gukora ibintu byinshi bitangaje mu nda. Hari igihe ashobora gufata ikiganza cye, gukina n'intoki cyangwa gukorakora mu maso he. Iyo hakoreshejwe ultrasound, abaganga bashobora kubona ibi bikorwa byose. Ibi bigaragaza ko imikaya y'umwana n'imitsi bye bikomeza gukura no gukomera. Ni nabwo umwana atangira kwiga gukoresha ibice by'umubiri we. Igitangaza cya 9, umwana ashobora kurota. Abahanga mu bumenyi bw'ubwonko bagaragaje ko mu mezi ya nyuma y'inda, ubwonko bw'umwana bugera ku rwego rushobora gukora ibikorwa byitwa REM sleep. Twabivuzeho mu biganiro byacu, ushobora kubigarukaho. Ibi nibyo bibaho igihe umuntu ari kurota. Nubwo tutazi neza ibyo umwana ashobora kurota, abahanga batekereza ko ubwonko bwe bushobora kuba butangiye gukora amashusho cyangwa ibimenyetso by'isi iri hanze. Ibi ni igitangaza gikomeye cyane ku buzima bw'umwana. Igitangaza cya 10, umwana ashobora kumenya ijwi rya nyina. Mu mezi ya nyuma y'inda, umwana ashobora kumenya neza ijwi ry'umubyeyi we. Ubushakashatsi bwerekana ko umwana amaze kuvuka ashobora gutuza cyane iyo yumvise ijwi rya nyina. Impamvu ni uko yararyumvise kenshi akiri mu nda. Ibi bituma umwana agira umubano ukomeye n'umubyeyi we kuva mbere y'uko avuka. Ni ikintu cyerekana ko ubuzima n'umubano hagati y'umwana n'umubyeyi bitangira kare cyane kurusha uko abantu benshi babitekereza. Ibi bitangaza byerekana ubuhanga bw'Imana. Iyo umuntu yumvise ibitangaza byose umwana akora akiri mu nda, biragoye kutibaza ikibazo gikomeye: ninde wateguye ubuzima butangaje? Tekereza gato. Mu minsi mike cyane gusa, agace gato cyane katagaragara n'amaso gashobora guhinduka umuntu wuzuye, ufite umutima utera, ufite ubwonko bukora, ufite amaboko n'amaguru, ushobora kumva amajwi, ushobora kugenda mu nda. Ibi byose bibera ahantu hatagaragara mu nda y'umubyeyi. Iyo umuntu abyitegereje neza, biragoye kuvuga ko ari ibintu byabaye gusa kubw'impanuka. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga amagambo akomeye cyane mu gitabo cya Zaburi. Hari aho umwanditsi wa Zaburi yavuze ati, ndagushima kuko wandemye mu buryo butangaje kandi buteye ubwoba. Erega Mana, imirimo yawe iratangaje. Aya magambo agaragaza ko ubuzima bw'umuntu hari igikorwa cy'ubuhanga n'ubushobozi bw'Imana. Ntabwo ari ibintu bisanzwe, ni igitangaza. Iyo dutekereje uburyo ubuzima bw'umwana butangira no gukora mu nda, bitwigisha ko Imana ifite ubumenyi n'ubushobozi
birenze kuri ibyo abantu bashobora kumva neza. Ariko Bibiliya itwigisha ko Imana itaremye umuntu gusa ngo abeho ku isi. Hari indi mpamvu irenzeho. Mu mateka y'isi Bibiliya ivuga ko Imana yagaragaje urukundo rwayo ku bantu mu buryo bukomeye cyane. Yohereje umwana wayo kugira ngo azane agakiza ku bantu. Uwo ni Yesu Kristo. Yesu ntiyaje mu isi gusa kwigisha abantu, yaje no kubereka urukundo rw'Imana no kubaha ibyiringiro by'ubugingo buhoraho. Niyo mpamvu iyo tubonye ibitangaza biri mu kuremwa k'umuntu, bitwibutsa ko ubuzima bwacu bufite agaciro gakomeye cyane. Ntabwo turi impanuka yabaye ku isi, twaremwe ku bw'intego, kandi iyo ntego igaragarira mu mubano wacu n'Imana. Niyo mpamvu ubutumwa bukomeye kurusha ibindi byose ari ubu kumenya no kwizera w'Imana yatumye, Yesu Kristo. Kubera ko iyo umuntu amwizeye abona imbabazi, amahoro n'icyizere cy'ubuzima buhoraho. Iyo twitegereje ibitangaza biri mu kuremwa k'umuntu, ntibituma gusa dutangara, bituma dutekereza ku bukuru bw'Imana, kandi biduhamagarira kuyegera no kuyiringira. Wakoze kutwumva, ushaka kuduha ibitekerezo byawe mu gice cya comment. Habyo utasobanukiwe wabitubaza, cyangwa se indi nyingo wumva twawukoreraho ikiganiro. Mukomeze kugubwa neza, niba utakora subscribe wayikora.